TNTV aho tugarutse muri anti-coronavirus campaign ku isaha y'isa 12 n'iminota irenga ho gatoya Fabiola na amasaha ubundi yo gufata ifunguro rya nimugoroba. Yes, ubu ngubu tuvugana tugeze ku isaha ya saa 12 n'iminota 19 aho dutangiye anti-coronavirus campaign aho nka BTN TV twiyemeje kubagezaho amakuru mashya yerekeye iki cyorezo karera. Yes, anti-coronavirus campaign iki ni gahunda BTN TV yashyizeho kugira ngo dusangire n'abanyarwanda amakuru kuri ino ndwara isa nkaho ari cyashya cyane cyane hano ngo nyuma ku banyarwanda ariko ku bantu benshi batuye isi. Sangari cyacya ku bantu bese batuye isi kugira ngo twirinde ibihuha tumenye imibaregeze ese turasabwa iki turirinde iki turakora iki amabwiriza ateye gute. Yes, ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe muri anti-coronavirus campaign aho amakuru menshi mashya ahari ubu noneho kuri ubu ngubu nkuko twamaze kubimenya mu Rwanda umunsi wejo iyongereho umuntu. Yes, ku munsi wejo ku isaha y'isaa 3:30 nibwo itangazo rivuye muri Ministeri y'Ubuzima ryaje rivuga yuko mu Rwanda habonetse undi muntu umwe wanduye ino ndwara COVID-19 iterwa na gakoko buri ka corona. Indwara ubundi yitwa ko COVID-19 ariko igaterwa n'agakoko kitwa corona. Corona ni akantu kameze nka corone. Yes. Ariyo mpamvu havuye n'iryo zina indwara muri rusange yitwa COVID-19. Nibwo ku munsi w'ejo Minisante nk'uko abantu babibona yatangarije abanyarwanda yuko umugabo w'umurundi imyaka 35 wageze mu Rwanda aturutse i Dubai yerekeza Bujumbura yapimwe agasanga arayifite. Yes, rero yabonetse ari mu Rwanda niyo mpamvu kesi zo mu Rwanda zahise ziva ku bantu barindwi ahubwo bakaba abantu munane. Abantu munane, abantu bakibaza kuki ari umurundi kuki atabari urw'Iburundi nuko yasanzwe ku butaka bw'u Rwanda. Yes, ni ukuvuga ngo ni naho arimo arakurikiranirwa arebe. Ni naho arimo arakurikiranirwa uwo ni umunyarwanda umuntu wagaragaye ku butaka bw'u Rwanda bituma abantu munane ariyo mpamvu natwe tutaza kugabanya ubwirinzi bwacu kuri ino ndwara ya COVID-19. Niyo mpamvu natwe nka BTN turi bugumyeho kubwira abantu ibyo twirinda kuko uwo muntu ashobora kuba umwe mu ntandaro wo kwanduza abantu benshi. Yes, ikintu cya mbere buriya ni ukwirinda, burya kwirinda biruta kwivuza. Niyo mpamvu hari ingamba nyinshi zagiye zishyirwaho abantu bwabo bakavuga ati wenda mu rugo muri famiye bakavuga ati rero mugomba kwirinda ibintu nk'ibyo ngibyo. Gusa mu Rwanda ikigaragara cyo twavuye ku mwanya twari turiho twegera turimo turazamuka abantu babona kuri ya tableau Rwanda rusa nkaho rwazamutse bitewe n'umuntu yongere ko ntabwo ariho nyine wenda abantu baraza kubira ni tunazamuka byibuze amahirwe dufite n'amakuru turi gukura muri Ministeri y'Ubuzima nuko abo bantu bari kuvurwa ariko bari kugenda bamera neza. Yes. Ubundi bakubwira ko 80% by'abantu bavuye neza ino ndwara bananayikira buriye nayo niyo makuru meza ariko ntabwo twakwirara kuko hari abantu bagira intege nkeya cyane cyane bitewe n'imyaka cyangwa se ibindi bibazo basanzwe bafite mu buzima ku buryo ino ndwara hari n'igihe ibahitana. Ngira ngo rero reka wenda tujye kuri ayo mabwiriza yafashwe. RDB yamaze gutangaza yuko amahoteli ikitwa hoteli ikitwa utubari hari ibyo basabwa. Hari ibyo barimo barasabwa. Ah, hari imikino yajyaga ikinirwa mu kabari, hari za biyari wasangaga abantu benshi bari ku meza imwe bari gufana abakina. Ibyo byose rero RDB yatanze itangazo kuri uyu munsi ivuga yuko iyo mikino igomba guhagarara. Iyo mikino igomba guhagarara cyane cyane iyo mikino n'uburyo abantu bakinaga n'undi busa nk'abegeranye. Ntabwo twakwizera ko iyo metero imwe irimo. Iryo tangazo kandi rirasaba rirakangura abantu bafite utubari, abantu bafite amahoteli gushyiraho uburyo bwo gukaraba. Ikindi ibintu byitwa night club cyangwa se utubyiniro twa tubyiniro kunywa abantu bajya kubyina ibyo nabyo basabwe kubivanaho. Ayo ni amabwiriza kuva muri RDB. Nizere yuko abantu baza gutangira gukurikiza ayo mabwiriza yose ko yatanzwe. Yego, ejo bundi nahoze numva abantu bari kuvuga ngo ese ko bahagaritse insengero abantu bakaba bakiri kujya mu tubyiniriro aho ntibari gutuma satani aba proud. Urumva rero yuko icyo ngicyo cyo ngira ngo abantu benshi bibazaga impamvu babona utubari twagumye gukora nk'ibisanzwe ni bari mu myicarire uziko maresitora basabye yuko abantu bashyiramo distance nka metero imwe byibuze ariko mu tubari wumva ko nta kintu byari byavuzweho kuri inshuro rero utubari amahoteli n'andi hantu abantu ushobora guhurira baba bafata icyo kunywa nabo hari ibibareba kandi twizera ko bagomba gutangira kubikoresha mu rwego rwo kugira ngo dukumire iki cyorezo kitaza gufata indi ntera kuko
abantu nkuko bagiye byumva nahoze nsoma article y'abatariyani imbere bavuga yuko basaba isi muri rusange ngo ntimube nkatwe baravuze ngo ntimuzabe nkatwe ntimuzagire negligence nkatwe ntibaza ngo twarabyutse baduha amatangazo twe tugumya gukora nkaho ntacyabaye nicyo kintu kiri kudukoraho barasaba isi muri rusange kutirara ariyo mpamvu natwe nka BTN TV dufite campaign anti coronavirus ngira ngo Fabien unyemerere noneho imibare y'isi mezite. Yes, nyuma yo kuvuga ku Rwanda ho nyine ubu noneho tugiye kureba n'isi kuri kwisi muri rusange ngo ese bimeze gute imibare yiyongereye arenze 200,000. Imibare yiyongereye mukanya ine foto babona yari abantu 200,281 banduye ni ku isaha y'isaa 11:55 mukanya ubu noneho bamaze kuba 400 bamaze kuba abantu 2,821 mu minota itageze mu 10, 10, 10, 15 abo bantu bamaze kuba bangana kuriye. Yes, ni ikibazo gikomeye cyane urumva yuko kuba byonyine ejo bayi bari muri 170 hanyuma kuri uyu munsi bakaba bageze ku 200,000 bakaba banarengeje mu gitondo ubwo narindi hano nari mfite imibare y'abantu bamaze kwandura abantu 198,336 kuri ubu ngubu babaye 208,000 byivuze ko bamaze kwiyongeraho abantu 9,385 bamaze kwiyongeraho 9,000 kuva mu gitondo ku isaha y'isambi 250 gutyo ku isasa 250 bara amasaha harimo hamaze kwiyongera abantu bagera mu 9,685 bamaze kwandura ino ndwara. Yes, si ukwandura gusa kuko hari n'abari kuba ba ngira ngo arakoze cyane Jeff Aisa dushyiraho imibare ya nyayo ihari kuri ubu ngubu 208,421 ariyo mpamvu amaze gupfa bo ari 8,873 abo bose maze kubahitana ino ndwara. Urumva ko ari ikibazo gusa nanone nkuko tuhora tubivuga nuba ngo naho ho hiyongereho 284 kuva icyo gihe cya mu gitondo kugisa hiyongereho abantu 284 urumva ko ntabwo ari abantu bakeya ikiza nkuko bivuze abantu bo baranakira. Yes, barimo barakira kuko kuri ubu ngubu nkuko mubibona kuri iyi shusho abamaze gukira na abagera ku 282,902 ariyo nkuru nziza twari tubafite. Hanyuma nanone mu gitondo imibare twari dufite y'abantu bafite virusi abantu kugira ngo babone uburyo ubukana abantu badukurikiye mu gitondo barabyibuka reka twongere turebe uburyo noneho byagiye byongera cyane cyane muri abihugu biyoboye ibindi mu kugira abarwayi benshi harimo Ubushinwa harimo Ubutaliyani harimo Irani abantu bari kubona ahantu h'umuhondo naho abarwayi bashyashya biyongereye abarwayi bashyashya sibyo muri Leta Zunze za Amerika abantu 928 biyongereyeho biyongereho bashyashya urumva ngo n'uyu munsi barindwi yabahitanye bashyashya hanyuma muri mu Busuwisi ni 328 mu gihe ahandi bisa nkaho bikabije na mu gihugu cy'u Burundi abantu 336 biyongereho kurwaye ino ndwara hanyuma 15 yabahitanye abantu barayibona hari ahatukura nabo n'impfu nshyashya ahatukura n'impfu nshyashya twaje kubona uyu munsi ngibyo rero uko bimeze ngira ngo muri Afrika naho hari uko bimeze. Yes, muri Afrika naho tugiye kuvuga ku mugabane wa Afrika ari naho u Rwanda ruherereyemo naho imibare uri kubona ko iri kugenda yiyongera ubundi bindi bihugu ukabona ntago coronavirus irageramo urabona ko ari ibintu ya muri Uganda sofa ntabwo turumva inkuru yaho mu Burundi ni ikintu cyiza cyane hanyuma ariko muri Tanzania uyu munsi naho biyongereho abantu babiri umwe bamusanze Tanzania nyine n'uwo muri Leta Zunze za Amerika hanyuma undi ni umudage bamusanze muri Zanzibar nayo izikibarizwa muri Tanzania nk'uko Minisitiri w'intebe ubita Kasim Majaliwa yaje kubitangaza abantu babiri biyongereho bituma bajya ku bantu batatu mu gihugu cya Kenya n'abantu barindwi gutyo hari uburyo indwara irimo iragira mu gihugu cya Misiri niho hafite imibare iri hejuru ndetse no mu gihugu cya Afrika y'Epfo nk'uko abantu babibona nk'uko mbonera hamwe ahantu hatukuye cyane niho ino ndwara imaze kuzaza ku mugabane wa Afrika hanyuma unyemerere turebe noneho bigenda bite kuri ino ndwara bigenda bite. Yes, hari ikintu kikumenyesha yuko iyo coronavirus wayanduye uzayandura gute ino ndwara uzayandura ute. Yes, ni impamvu kiba tubuza kugira gute gukorora gusuzanya iyo ukoroye
abantu bibona neza ku mashusho iyo koreye turiya twumuntu tw'umutuku niyo virus cyangwa se agakoko mu mari mu rurimi rw'ikinyarwanda uko koroye ni kukohereza sibyo tuvuga uranduye ndakoroye ndi gukoreza uko nkoheje karagenda kaje ku muntu kagwa ku muntu ku kiganza cy'umuntu cyangwa iki nange nyaki yego badufashe mashusho agenda ahinduka kanyende kaje mu kiganza hanyuma uyakire uyakira ushobora kuyakira gutya utanankozeho cyane niyo mpamvu batumusaba gushyiramo izi metero uko mvuga buno hari ibintu biba bisohoka ushobora no gusuhuzanya uko ngusuhuzanya ushobora kugira gute ushobora kuyakira iyo nyakiriye ndagenda nkakora hehe ku munwa ni ibintu biri bavuga ubundi ko ari ibintu twavukanye kwikora ku munwa kuzuru ubumva utameze neza hari ibintu ushaka guhindura hari n'igihe isoni arizo zituma ya tujya kuyindi shusho uko uhindu uko wikoze ku munwa uko wayakiriye uko ukagenda ukikora ku munwa dukomeza ndamashusho agenda uko dusuzanyije uko dunyakire niko nge nakikora ku munwa nibwo mpitangira gute nibwo nyambara tujya kuyindi shusho turebe kuyindi shusho ukuntu biba bimeze nibwo noneho nge ihita nikora ku munwa virusi nka yinjiza ushobora kwikora ku munwa nshobora kuba nakikora ku mazuru mu maso muri rusange ahose niko nyakire iyo maze kuyakira iragenda ikajya mu muhogo kuyindi shusho ndayagenda ikajya mu muhogo igeze mu muhogo ni hahandi utangira kumva unababara tangira kumva ushaka gukora yego yageze mu hogo tayari nibwo ukoroye iyo ukoroye bigenda bite tujya kuyindi shusho uko ukoroye iragenda ikamanuka imanuka uvuga ngo uyimanura ijya hehe mu bihaha uyimanura ijya mu bihaha ni handi utangira no kumva utari guhumeka neza handi ubwo ibaha bitangira gufatwa ni handi utangira kugira umuriro mwinshi ni handi rero utangira gufatwa niyo mpamvu bakubwira ngo niwumve ibyo bimenyetso byose izo nzira zose tunyuzemo umenye yuko ushobora kuba ufite indwara ya COVID-19 ariyo mpamvu bagukangurira kugana kwa muganga cyangwa se ugahamagara 114 kugira ngo baze bagufashe ya si ibyo gusa rero ni ukuvuga ngo ushobora no kuba wowe ubwawe ukoroye ntukeke ko ako gakoko usohoye cyangwa se ibyo usohoye biri bujye ku muntu umwe gusa ubaye uri mu ruhame birashoboka ko bishobora no kuba wajya benshi kuba uwo bita super spreader cyangwa se gukongeza umwe umuntu ushobora gukongeza abantu benshi umuntu waje mu Rwanda ari umwe ashobora kugira gute gukongeza amakuru hari wa undi wanduje umugore we yeah amakuru hari nuko no mu Bushinwa bijya gutangira byatangiriye ku muntu umwe baragenda babikenda ubavukenda bajya kuri 28 bavukuma gutyo bagenda biyongera ya none ubu ngubu ni indwara yamaze kuba icyago cyisa amakuru hari nuko muri leta z'umwe za Amerika leta zose 50 ino ndwara yamaze kuba igeramo ngira ngo twagira gute twayirinda dute Yes twayirinda ni byinshi dushobora kuba twakora twavuze ko tugomba kwirinda gusuhuzanya n'ibiganza ndetse no guhoberana ibyo tugomba kubyirinda ikindi cyangombwa na ngombwa kuko ibi bimenyetso dushobora kuba tugaragaza biterwa n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye niyo mpamvu ugomba gukaraba n'amazi n'isabune igihe icyo ari cyo cyose turasabwa gukaraba buri hafi mu minota yose ishoboka minota mike ishoboka mbere yuko twavuga yuko bira bintu byo kwikora kuzuru na kumunwa ni ibintu dusa nkaho twavukanye biturimo bigoranye niyo mpamvu ugomba kwikora gukaraba kurusha uko twikora kumunwa yego ugomba gukaraba n'amazi meza ndetse n'isabune ikindi ukirinda ingendo za hato na hato cyane cyane mu Rwanda murabona ko abenshi bagiye babiterwa no kuba baragiye ku ngendo igihugu cy'Ubugande cyamaze guhagarika ingendo zose ziva Ubugande zerekeza mu bihugu hagaragaye imino ndwara bivuze ko no mu Rwanda harimo nta mugande yemerewe kuva Ubugande aza mu Rwanda ikindi amashuri yamaze kuba yafunga igihe kingana n'ukwezi ibintu byose nabo bahurira batangiye kwirinda mu rwego rwo kugera gute rwo kuba nawe cyabageramo urabizi ko natwe izo ngamba twazitangiye itaratugeramo ariko finally byaje kugera kurangira ihageze ya byinshi Uganda yagiye ishyira mu bikorwa kuko Museveni yanatangaje yuko ubukwe bugomba kujyamo abantu 10 bonyine abantu 10 bemerewe kujya mu bukwe bitabaye ibyo uzafatwa yinjira mu bantu azahanwa kuko ashobora kuba umwe muri rukongo babyita rukongezi mu gihugu cy'Ubugande kuri ino ndwara ngira ngo andi makuru ahari kuri ino ndwara nuko muri Leta Zunze Amerika hari abakinnyi bamaze kuba bambandura bakina basket cyane cyane uwo bazi KD cyangwa se Kevin Durant ikipe ya Brooklyn Nets yamaze kubitangaza ko abakinnyi bayo bane bamaze kwandura amakuru hari nuko harimo Kevin Durant umwe mu bakinnyi babaye MVP
muri NBA. Yes, so, nta widahangara rero. Yes, ntago ivuga ngo uri umukire nivuga ngo uri superstar wowe sindi bukugere hoya nicyorezo gifata buri wese kumugabane uwari wo. Ni umwari wese buri muntu ishobora kuba yamufata. Ikindi tugana ku musozo twirinde ibihuha. Twirinde ibihuha iyi campaign anti-coronavirus campaign irahari kugira ngo ibahe amakuru yose agezweho kandi yizewe yerekeye iki cyorezo cya coronavirus. Hari uburyo bwo kwirinda, hari uburyo yandura gute, hari uburyo none icyo twakora. Kuko ntituragiraho twe ntago turagira ibyo kujya mu kato nkuko wenda handi bimeze, ariko ibyo nibyo dusabwa. Ngira ngo tugana ku musozo tubwire ko inari anti-coronavirus campaign ruka inshuro eshatu ku munsi mu gitondo saa sita ndetse na nimugoroba. Yes, reka mbashimire mwe mwese mwabanye natwe, nshimire Jeff ndetse na Trezor bari bari ku buhanga bw'ibyuma, ndetse mbararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN yabateguriye nkuko bisanzwe anti-coronavirus campaign ni Karera ndetse na Fabiola kuri BTN TV. Sawa.